Injangwe n'imbeba byaruzuraga bikaganira, bigakina, bigasangira akabisi n'agahiye. Imbeba igasigara ku rugo, injangwe ikajya guhiga. Imbeba yacukuraga umwobo mu miganda y'inzu, ariko injangwe ntimenye impamvu mugenzi wayo yacukura uwo mwobo. Umunsi umwe bijya inama, byiyemeza kwiba ikimasa. Birakunyarukira nijoro, bizana imfizi kabombo iruta imvubu bunini. Birabaga, birangije injangwe irarya irahaga, ariko isigaza inyama nyinshi cyane. Naho imbeba iguguna amagufa, imisaya irashya. Imbeba iti nyabuna, ntiwampaho intongo nkumva uko iyo mfizi yari imeze? Injangwe irayihakanira. Inyama zisigaye irazikiba, izishyiraho umunyu, izitereka mu nkangara, irazipfuka, maze iziranzika munsi y'urusenge, isubira guhiga. Injangwe imaze kugenda, imbeba irurira, itobora inkangara, irengera kuri za nyama, irazirya. Imaze gutuna, izisigaye itonda ijyana muri wa mwobo wayo. Injangwe ihigutse iti ngiye kwirebera akanyama ndarira. Igeze munsi y'urusenge, isanga inkangara irayihamagara. Ipfunduye ikubitwa n'inkuba, isanga nta n'intongo n'imwe irangwamo. Irabukwa imbeba, irayivudukana. Imbeba ishyitsamo yicoka muri wa mwobo wayo, ikibiryo. Injangwe yifata ku munwa imanjirira. Itangira kuvuma imbeba, irayibwira iti kuva ubu tubaye inzigo, imbeba zizajya ziribwa n'injangwe aho bihuriye hose.